Yes, nu am gândit că zânul curi, să mișo organizez cu aho uri umeze fresh cabeza, uri cu genul curi chiar na turu duir guanda. Jumnari cu cabeza up de juienda tu banga să mișo îngirango ni cum on suaga ta nu turi ni etape cabeza na avga yuko ni etape noia iri cuva. Muri Musanze nubundi yerekeza Kinigi ubwire kuva mu mujyi wa Musanze yerekeza Kinigi navuga yuko ni etape igoranye ni etape noya dore yuko ifite ibirometro bigera kuri 13 ni etape noya dore yuko umukinnyi wa mbere yaje kuba akoresha iminota 23 gusa ntago ari we watsinze kuko bose baracyakompeta ngira ngo ndaza kuba nkubwira se ninde uraza kwegukana etape gusa icyo nababwira nuko kabisa bakinnyi bari kugenda bahagerera mu minota 27 gutyo icyo nababwira nuko umukinnyi wa nyuma nawe ubu ngubu abari mu banyuma nabo bagiye guhaguruka ubwo ku isaha y'isaha 8 n'igice ndaza kuba mbabwira se ninde wegukanye etape yacu y'umunsi ngira ngo ushobora kuba yenda utarebye video kuri no stage ya gatanu kaba yibonye yenda kuri stage ya gatatu cyangwa stage ya kangahe biterwa n'igihe warebeye iyi video ni amakuru mabi ku bakinnyi b'abanyarwanda ni amakuru mabi ngiye kuba nkubwira ngira ngo hari ku munsi wa kane wa Tour du Rwanda ubwo ni stage ya kane ubwo yavaga ikarongi yerekeza mu mujyi wa Rubavu ngira ngo ku banyarwanda bamwe nago byaje kuba bigenda neza dore yuko bamwe batangiye kuba bava muri rushanwa uyu munsi ariko ni amakuru mabi ni umukinnyi w'umunyarwanda bakaba bamwita Ngendahayo Jeremy akaba kinira ikipe ya Maya Stars n'ubundi hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Rero hari ku munsi wejo kwisiganwa rya kuri stage ya kane. Uyu mukinnyi bitewe n'imbaraga nkeya yarakuye karongi ntago yabashije kuba yarangiza umukino dore uko yanawurangije nabi. Mu byukuri ni ibintu bibabaje ku banyarwanda dore yuko uyu mukinnyi yaje kuba aparamira imodoka. Ubwo ibyo guparamira murabizi we yafashe ku modoka ita yumutiza imbaraga ariko mukuba yarayifasheho ntago yayifasheho yenda yarangije irushanwa ntago kwa kundi ushaka kwiba kavuga ati yenda ntago ba rero ushobora kuba wibaza se sakirebwa byashe guhita bigenda bite ngira ngo murabizi ko iyo uramutse ukoza amakosa nkaya uhita uvanwa mu isiganwa nubundi ntago bajijinganyije bahise bamukura mu irushanwa ndetse ahita akatwa amanota agera kuri 50 mu isiganwa ry'amagare ku isi ndetse ahita kwaho cyase acibwa amande 290,000 by'amafaranga y'u Rwanda uri kwibaza se ibintu byo gufungwa bijemo gute ngira ngo aya mafaranga nataza kuyabona araza no kuba yafungwa kuko araba yangi ya nuvuga ngo araba ni ngo gufatwa mu cyano ubundi ni ngo kuri yaenda ukora ikosa bagusha amande ntuyatanga na washobora kwisanga muri gereza nabwira yuko ni abakinnyi bo mu Rwanda suyu wenyine gusa dore ko hari nundi waje kuba agerera igihe abandi navuga yageze ku gihe kitari cyanyacyo na wahita kurwa mu irushanwa iyo niyo rero makuru mabi ku banyarwanda bakomeje kugenda bava mu irushanwa ese iyo Tour du Rwanda 2024 byagenze gute